indyo hanyuma usomere iyo ayo masezerano yewe ngewe Hitimana Joseph maze kumva icy'amategeko ategeka bashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe niwe mubyeyi Nadine mbere umugore tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Abashyingiranywe nemeye nta gahato ko wowe Hitimana Joseph mbere umugabo tukazabana uko twabyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya.